Abantu tumaze Yayiguze iminsi arenga kubyumva, 56,000. Tumaze iminsi turi kubona abantu benshi bagenda bakomoza ku bintu umaze iminsi urimo cyangwa se kugaragaza ubuzima ubayemo, kubyumva, bakabifata nk'aho uri gusabiriza. Wese ubara Kubyumva? 20,000 ufite kuri MoMo. Ubu ngo 20,000 mbikuye Nawe Ariko sabiriza. Ariko nyine Umunyarwanda avuga ngo ugira Imana nugira abasaba bakamuha. Uri kubyumva? Uri kubyumva? Ugira Imana nugira uwo asaba akamuha. Uri kubyumva? Kandi buriya ngo ikintu kizakwereka kubayeho ukunzwe kandi ufite abantu ni igihe uzasaba akabonekaho abantu baguha. Ariko n'utaraguhaye wese, n'utaraguhaye ubufasha wa muntu uza gutya. Uri kubyumva? Wibwiriza, Uretse man. gato, uretse gato, ndagira ngo manze nkubaze. Ese kamera iri Uri kubyumva? kugufotora ni iyi? Zose ziri gufotora, zose ziri gufotora. Cyari icyo Bana. bita Uri igikoko. kubyumva? So, Boga, aratarika nkwebariza. Igikoko. Sasa kuba uri izi kamera zose ziri kukureba, zikuri imbere, uriyumva gute? Ndiyumva ko ndi igikoko, man. Uri igikoko? Nibwo bigitangira. Byereka abantu ko uri igikoko muri bwa buryo bwabo. Igikoko, he, igikoko, he, igikoko, he, igikoko, he. Igikoko. Dusoza, bwira abantu aba content creation bakiri kuzamuka, bakiri bato, bifuza kuba nkawe, kuko hari benshi bashaka kuba nkawe. Gira akantu babwira. Bazabe nk'abo kuruta kuba njye. Urakoze cyane. Ndabasuje mwe mwakoze subscribe kuri Team BTV no kuri Modern 250. Nk'ibisanzwe ni Asoma nizo wa mugaragu wanyu bihe byose, nemeje kuzajya mbazanira ibyegeranyo nakwe hirya no hino. Twaje ku munsi rero nk'uyu nguyu ku wa gatanu, umunsi ukomeye. Nk'uko mubibona, hari abantu benshi, imbaga nyinshi, urubyiruko hasi hejuru. Twaje ku munsi wizihiwe n'igisimba, umunsi wizihiwe n'igisimba nka yowe Bogari, igisimba mu bisimba, ibirura mu birura. Nk'uko mubibona rero, turi kumwe n'abasitari benshi, ingeri zose zitandukanye. Niyo mpamvu nanjye naje hano kugira ngo mbazanire akantu ku kandi, inkuru nyamukuru itariho ivumbi. Hari abantu benshi mwakomeje mwifuza kureba yowe Bogari, ariko sinzi, tugiye kugenda tubereke yowe Bogari ngo ni muntu ki. Ese yowe Bogari afite amagara matoya? Ese yowe Bogari ni igisimba mu bisimba? Niyo mpamvu mpagaze hano kugira ngo tuze tugende mbereke utu n'utundi aho habereye ibi bintu bingana gutya namwe murimo mureba. So twagenda, cameraman. Rukundo, nubona ubu views 100,000 kuri TikTok, numve ko wabaye umusitari, ahubwo biguha impamvu yo kumva ko uzajya uhora ubibona, kuko kubibona nawe utabibona, nawe utabibona wakivuruguta mu byondo ukabona 100,000. Ariko kubikora rimwe, kabiri, gatatu, kane, ukaguma muri igikoko, ukaba ukora content 200,000, ibintu Ashton Ashton Hall. Hall akakublessinga na blessing y'Imana ikajyaho. Ndabaza avuga. Fata kano kaboro, man, fata kano ka highlight. So Bino bintu hari abantu benshi babireba bakavuga ati Boga ibintu arimo arakora nta mumaro, ariko ku bantu bose bari aha ngaha baravuga ko bifite umumaro wa danger kuri sosiyete nyarwanda ndetse n'urubyiruko. Boga, icyo wabwira abantu n'abakozi tutarimo barazamuka kandi waraturenze cyane, urumva icyo watubwira nyine? Bizaza, man, tubikore, tubikore, tubikore. Dufite amahirwe, leta iduha hano hantu tukisanzura, tugakora ibyo dushaka. Ni hake wabibona nko mu Bugande narindi ibi sinabibonye. Rero nk'aya mahirwe tubona tuyabyaza umusaruro. TikTok gushyiraho ntacyo bigomba, kwamamara ntacyo bigomba, gipfa wakoze ibintu byiza ugahozaho, birarya. Boga, ujya ugira agahinda ko bakwibye imbuga zawe? Ndakagira imbuga kandi ari izanjye. Nanjye tuvuga ndi mu gahinda. Oh, urapfa ahubwo. Boga, wowe utapfuye. Icya mbere ni ubuzima, man. Oze Boga, iriya miliyoni uraduhaho cyangwa ntabwo uduhaho? Ntabwo mbahaho. Basi n'ibigori duteguriye. Bakubwiye ko ufite ijwi ryiza, uhita uba umunyamakuru. Courage, man. Umunyamakuru njyewe, impamvu urumva bino biboro Hano uri gukora mu Gakinjiro. Oya, twapanze deal, warayishe na Rungana gutya rwitabiriye agaciro Turi kawe. bangahe, man, ubu? 100 bageze. Okay, ibyo nibyo berekana ko ndi igikoko. Okay, yo kwe. Rero reka dutangire akazi katuzanye. So, okay. Baza nkwereke. Okay, so Boga, imeze bite? Fresh. Umeze fresh? Fresh. Urasa neza. Igikoko, igikoko, igikoko. Igisimba. Okay, let's go. Yeah. Uri kwiyumva gute kuba urubyiruko rungana gutya rwitabiriye agaciro kawe? Urabona ukuntu kangana. Imana, bro. Imana. Narenze. Ese wakoresheje ibanga kugira ngo ufite igikundiro kingana Ni gutya? benshi tunganya aba followers batabona bano bantu bagiye barabuye. Icyo nicyo byerekana ko chill, guchillinga, kumva ko usanzwe, niyo watera blagues kurenza, ariko icya mbere ni urukundo abantu bakwereka, kuko nimwe bantu, nimwe mafaranga, nimwe. Ukiga primary, wari uzi ko uzagera kuri uru rwego yo Boga? Utabeshye wowe, ari 5000 ufite, ewe, ndetse kuki wambaye uko? Nambaye nk'abapapa. Bogari, okay, let's Yo, go. yo. Ukiga primary, wari uzi ko uzagera kuri uru rwego rungana gutya? Oya, ntabyo, ariko njye nahoze niyumvamo igikoko. Buriya ibikoko biravuka, ntabwo bikorwa nyuma. Nari mbizi ko nzakiba. Wari ubizi? Eh. Ariko kugaragara nk'aho Prevent yaguparitse hano, man, nibyo? Inyi? Prevent. Private gute? Imodoka y'igisimba nyine, nk'uko igisimba. Ari amafarasi ari inyuma hariya, mu kanya ndi bubereke yazanye njye na kameramani. Izo farasi turazivaho, tuva hano twerekeza mu mujyi, twereke abantu bo mu mujyi ko ndi igikoko uba ugomba kumukaninya. Ahubwo dukore akavideo kateguza abantu keza, mubwire bari abajene bose bazi. Igikoko, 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 igikoko. Erekana abantu baje, bro, werekane na kamera zirimo gufotora, berekane. Ijwi ndi gushaka se ko yaretse? Izi kamera, izi kamera, izi kamera. Ni ukuvuga ngo kano kanya umuntu wese ukunda igikoko, ukunda yowe bogari, ukunda aba ba content creator bose bafite kamera zirenga 800, ukunda abahanzi barenga 1200 bari hano, ukunda n'abataje gukora barenga 1000, ukunda Dairo Valence Papi, ukunda yowe bogari, jya kuri YouTube wandike yowe bogari, turi live kano kanya, du streaming igikoko. Igikoko, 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 igikoko. Kamera yanjye iri hese? Urayibuze, barayijyanye nayo. Yagiye kera. Vuga. Ikamvemo, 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 ikamvemo. Yo gamo nkoresha we papi, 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 we papi. Twaje gushyigikira umuhungu wacu wajya bamwita yowe bogari. Ufana igikoko? Ntabwo umufana biri deep, ariko nanone sinanamwanga. None se ako kantu ka deep ukaritse ukabyemeza gatanu ku kandi? Ok, ndamufana, igikoko cyacu kabisa, intare ya Kigali ndayifana. Yowe bogari watangiye kumufana ryari? Cya bogari namufaniye kera, kuva What? kera, kuva kera njye nakundaga content ze kabisa. Hari konti, hari nka movie yowe bogari ajya gushwanyaguza ukumvira gukomye basi? Njyewe kwa kubora we yipampa nk'igikoko kabisa, ndaseka imbavu zikandya. Okay, de Jessica ajya, ni Jessica. Okay, Jessica, umunsi nk'uyu nguyu urawubona gute? Ni neza kabisa. Ni fresh? Ya. Usanzwe uri umufana w'igikoko? Yego, cyane. Watangiye gufana igikoko ryari?